Kiriya kigore size kinankubite. Ese byagenze gute? Byagenze gute? Ndekura, ubundi wowe bivuze. Wanyanditse gute? Wowe nawe nizongera kubabona, umwe muri twe azapfa. Undeba gusa. Urashoboye. Nawe urashoboye. Reka nkubwire, wowe n'undi munsi wa Amakuru se dia? Ni amahoro. Kuvaye? Uyu hirya hagatoya mu isantere. Udaheruka kudusura se? Sha, umwanya warabuze pe. Neze mumeze mute? Mu rugo se, mu rugo turaho. Ubwo muraho neza ba? Eh. Ibintu ni amahoro, ni tayari. Hanyuma se mwe nakubwiye wanyu bimeze gute? Utambwiye nawe. Ikintu ntabwo mba nshaka kubivugaho, twavuze ku bindi se. Oya, hari ibintu nashakaga ko tuvugaho. Aho mbwiye. Neze bimeze bite nyine? Wabonye ari byo cyangwa wabonye ari urirwa nari nkuzaniye? Sha dia, iyo ntabwo biriya bintu byo mu rugo rero mu kanya ubona biri guhinduka, nta mahoro na makeya wavugaho. Rero ni amasengesho menshi. Ngo musengere pe, musengere kuko wapi njyewe nabonye. Ese undi wari wamunanye n'uwari? Njye nabonanye n'agasore, ntabwo nkazi. Uwo bwa mbere wamubonye? Okay, ntabwo nari nzi ko Ariko njyewe ukuntu nabibonaga, sha mana, ntabwo mbizi kabisa. Ko gusa wenda ntabwo biri ngombwa. Ko nabonaga bamenyeranye. Urundi ruhande ndamwizera. Wizera Wasanga umugore? wenda ari abo biganye cyangwa bandanye. Ariko pasiteri Gusa wenda ikintu kinungura ni kimwe, mbona ahinduka ntazi gahinduka n'iki, ariko ubundi buzima mba numva. Cyangwa wihorera mu masengesho yonyine, ukamwihorera n'umuhebe. Ese nkora iki? Ugasanga araguciye. Ushaka ko nkora iki? Yampaye inka. Bishoboka umuntu aba yabigerageje rero iyo Mbese wabigerageje yagenda? Mbese ubu umuntu yakora iki iyo umuntu ashaka kugenda? Rwose ni ukuri sinkubeshye, inshuti yanjye, senga cyane. Pasiteri, ni ukuri rero ibyanjye ndabona binyomeye. Hanyuma rero guma muri ayo yawe, reka Ase nigendere. dia, tuzajya duhura ari ibyo gusa, ntabwo. Umunsi ni mubi kabisa. Si ibi nibyo bita gukomereka. Aho nciye hose ni inkuru z'urugo rwanjye. Ubu ndahura n'undi nawe abaza ibyo. Sigaye ntashaka gutaha, numva naguma iyo ngiyo gusa. Wifuza ko kuwa gatanu, ku cyumweru no kuwa gatatu kugira ngo mbe mu rusengero kubera gutinya gutaha. Gusa ko biri kuba kuriya tutarabyara, twabyaye byagenda gute? Yarananutse, wumve ngo yarananutse. Ubwo se nawe byamubaho n'ukuntu yasekana? Uzi ukuntu asigaye angana? Ya baba we, uwamunyereka nkamuseka. Asigaye angana n'urutozi. Reka reka. Umugabo yaramujengereje, ni ukumukubita, kumuhoza ku nduru. Ugasigara mukina. Iyi sote yaturutse. Zimfashe barashari waruna. Uyu se? Ese we se niwe watwara Sheri? Inesikina yego. Ese yamukundiye iki? Uyu se, Yesu we, ni wowe se wifunze Rinestine? Ubu se yagukundiye iki? Eh. Nk'icyo wabona. Uretse Ye uzamushobora. Sinagukunda. Kuri Renesite ntuzamushobora. Cyane. Buriya uzamushobora. Nzamushobora. Wewe usenya ingo z'abandi. Ane zabafasha. Reka nigende. Nagendere. Reka njye sinanagusezera bwime. Alo, bite kawe nyita chéri, wowe uratendeka. Meze neza, wowe se? Ah. Wa wundi se dukumbura turi bangahe? Ibyo tubyihorere, hanyuma se umeze ute? Ndaho dupanze guhura ryari se? Umva yewe, shambwira duhure ryari? No, none ntabwo byakunda, mbwira ikindi gihe. Mu weekend. Ryari hehe? Tuzavugana nitwahura nta kibazo. Batumeze neza ariko. Bye. Hanyuma se? Hanyuma iki? Wiriwe neza? Wowe? Ntaribi. Ufite umwanya tuganire se? Ku bijyanye n'iki? Murumuna wawe aracyasinziriye se? Ntabwo mbizi. Hanyuma se wowe buri kimwe cyose urumva cyagenze neza nta ibindi bindi? Njye nta kibazo mfite. Ese undi ugiye uhora witonze gutyo byagenda gute? None ubona ntitonda? Umuntu witonda ameze nkawe. Ubona Akanya gato urimo gusimbuka akandi gato. Ubona ko ntitonda. Okay. Ni ikihe kibi nakoze? Ntacyo. None Ese umuntu uri arashe yakora iki? Ntacyo, uri ntacyo, umutagatifu. ni umutagatifu. Gute unshinja ibyawe utamfashe ngo sinitonda? Reka nta cyaha nagushinjije. None se uri kubera uvuga ngo njye Ahubwo mpora ibyo nitonda tubisimbuke. kandi nitonda. Ibyo tubisimbuke ntacyo. Kandi nimba ntitonda niho utuma ntitonda rwose. Ese Nabyo mbwiza birayi. ukuri. Ngaho mbwiza ukuri. Wifuza kumva nde muri wowe? Umpe ibyo nshaka byose. Ese ntabwo uzi ko hari igihe bikigera ibintu ntibiboneke kuko ntabwo umuntu yabasha kuzuza buri kintu. For example. Ntabwo ibintu byose usaba byakunda. Byakabaye byiza unyurwa na bikeya byabonetse. Ni iki se ahubwo nabonye kugira ngo nyurwe nacyo? Muri make ibiboneka byose nta na kimwe. Nta na kimwe. Ese igitenge uhora uririmba, amavuta uhora uririmba, ni ibyangaho uba ukeneye? Biriya se ahubwo? Nanjye nakubajije ni ibyangaho uba ukeneye. 10,000, 20 angahe? 20 se yagura igitenge akavamo n'amavuta. Byamubayeho se ni ibiki? Agasa bamufasha ari gusambana. Reka. Umugabo yamwifatiye ahita anamwirukana. Yamufashe bari bari mu kigo cy'abana twakuruta abana. Kitabamo abantu. Nta kindi. Yehehe. Mukomeye. Turakomeye. Ntabwo muri kuvuga ngo ni meza. Mukagasana bamufasha ari gusambana. Oya nawe agenda. Nawe bamuje ngo banamwirukanye. Noneho mwumva inkuru nzanye rero. Umugabo yahise amusenda. Ntabwo muzi ibintu Barabigenza ute? Banza uhure barabigenza ute? Kurikirana Mukagasana. Oya, ibyo ntabwo aribyo bibabaje. Bwatubwira Ntabwo muzi isuzanye umugore wa twumva. pasiteri noneho. Yesu we. Pasiteri se nawe? Namubonanye n'akandi gasore. Mama pasiteri. Mama wa pasiteri. Muzima. Umugore mama Umugore wa pasiteri. pasiteri. Yesu. Aratinyuka se. Akasore agasore. Umukirisitu muzima. Nawe byibaze. Uratubeshya nawe wasanga. None munyumvire inkuru mbasazemo. Zimfashe wa. Nyumvira we, Ariko se abapasiteri bo muri iyi minsi ko bagejeje. Nawe ndebera n'ukuri kw'Imana. Abapasiteri bahuye n'uruva kuvoma. Yuko nabo babaye abapagani. None Ubanza ari ugufunga insengero cyane. Jya witonda, nabo ni abantu. Wasanga pasiteri ntacyo amumarira, akaba yiyumvira umuriro wamurenze, akigira kwizimiriza umuriro. Wowe biti washanowe mukakazimbi, wowe wari uri kumwe nande ejo bundi? Uriya muntu mwe muri kumwe ninde? Ubwo madaje birakubera. Ndakubaza, uriya muntu mwe muri kumwe ninde? We shaka, ndi kukubaza, uriya muntu mwe muri kumwe nawe ejo bundi ninde? Shaka kukubwira ko ninongera kukubona nawe, wowe nawe ninongera kubabonana, umwe muri twe azapfa. Kundeba gusa nawe urashoboye. Reka nkubwire, wowe n'undi munsi wa Chérie, bimeze bite se? Chérie, si bite? Amakuru? Wowe wifata uneze kiriya kigore size kinankubite. Nese byagenze gute? Byagenze gute? Ndekura, ndekura. Ubundi wowe Ese bite chérie zawe? Wahindutse gute? Wahindutse gute? Byagenze gute? Wifata uneze kiriya kigore wowe. Umva nyine nkubwire, umva nkubwire chérie. Chérie, ndagukunda. Urankunda? Ndagukunda Na pe. kiriya kigore we neza. Uriya? Na kiriya kigore we neza. Chérie, umva nyine basi. Tukanangira mu nzira Basi nyuma, kikankubita. basi nyuma. Ni ukuri kw'Imana. N'undi munsi ntuzongere Uretse no mbanze kunyegera. nitabire umuntu. Uretse chérie, uretse. Uretse chérie, mbanze nkubwire. Nta soni wowe. Nkusabye imbabazi. Urumva nyine. Wirirwa umpagarika muri uyu muhanda ukaneza biriya Chérie, bigore. ndagukunda, ni ukuri kw'Imana. Wakirayo. Ndagukunda pe. Ntabwo wabyumva. Ntabwo wabyumva. Chérie, chérie, umva nyine nkubwire. Umva nyine nkusobanurire. Gumana n'abagore bawe. Ku wa gatandatu turasohoka tukajya ku mazi. Ubwawe wanyibwire ko ibintu by'ibitenge bitagushobokeye kubyambara muri wowe. Tugerageza buri kimwe, tugakodesha imodoka tukagendamo, inkoko nziza ukayibona, ariko se wumva ibitenge by'200,000, ibihumbi magana angahe twabibona? Ntabwo uzi ko tukiri no mu nzu itari iyacu. Banze nyumve, nzahora njyana umwenda umwe buri munsi, buri munsi. No gusohoka twabireka, utanguriye ibyo nshaka, no gusohoka twabireka. Ntabwo nzajya mpora njyana umwenda umwe buri munsi, buri munsi. Ete.